Umudaso. Ariko wari wakizindutse wa kigabo. Ariko iki kibora gisigaye kirarya imbaraga nyinshi cyane. Birekesha naguze. Umwanya muke ngiye kubibonsa. Ngo arakora mu tubare sha. Aha. Endi boy we. Ndebera mitsutsu mani umubwira aza hano mutume tu. Ndebere mani. Reka nze murebe. Ariko sha igihe umuntu aba yagushakiye buriya. Ariko bose we ubagize ngo nahone nagiye kuhitamura ubona utanamukagira abandi bo ntobana. Ariko sha gatabwe muri yombi. Ubundi witwa nde sha ko ntazi n'uwakuzanye? Hajya ngo ni Eric wakuzanye? Izo myijogo nyoro usigaye afite muri iyi minsi ndaza kuzikuvana. Mbwira izina ryawe. Ariko bosi ko cyo uhora umbwira nabi wagira ngo hari ideni nkomamo ku buryo uhora unuka. Nakubajije izina ryawe, mbwira izina ryawe nta kindi. Banyita Mitsutsu noneho. Witwa Misusu, gasusumirane n'amazi y'ibihumbi. Mbare rimwe wagiye kunzanira amafaranga ari hariya ku meza. Nagiye bosi wanjye. Niko sha, Misusu, garuka hano nkwereke sha. Ariko sha, uri kugenda gute? Subiramo ndebe kandi ugende neza. Ntasubire. Bosi za uturuceri nawe uratugira. Biceri na bene wanyu nayagira se mereza hano nkwereke. Nkegera hano umupira wa gicucu. Urabizi ugiye kunzanira icyo bita kondomu. Kondomu. Mfite umukobwa ugiye kuza kunsura nkeneye kondomu kandi fata wihute. Kondomu ni iki none bosi wanjye? Kondomu sinazuze. Naho nyine bose nyine urareba kondomu si Kondomu yo kugira. nibyo biryo turirirwa uno munsi. Ibyo na bene wanyu. Wasanga ari Hariya kuri umugati. botike uvuge kondomu barahita baziguhereza. Ubwo wasanga ari Nta umugati nyine. kindi. Uvuge kondomu barahita baziguhereza nta kindi. Ntari bosi Heruka wanjye. wa mbere. Ntari bosi wanjye. Nawe tubana nawe uri kunkubita ncisha. Mama nawe ibintu uba ukoze ntabwo ari byo uraza uri kunkanga uzi ko ngize ntinda umunyu. Uretse umunsi ko yarantumye ahubwo ndi kwirukira. Bose nyine ibintu niba ari imbi niba ari iki. None uri kuza ukankubita ukapfa kunkubita uko wiboneye ca. Mani humura nta kibazo mani ahubwo si ko uri kwihuta. Bose yarantumye hariya hirya. Yarantumye ngo ngende ngende. Polisi agutumye iki uri gutuma ugenda uri kwirukanka ati n'iki uri kuno kugonga abantu. Nyine bose antumye ikira. Bose yarantumye ngo ugereza n'ibikondo. Benza ari umukate turirirwa uno munsi. Umukati? Iyi. Eh. Nyine ngo yarambwiye ngo hari umukobwa uraza kumusura bakagira. Ni umukobwa ugiye kuza kumusura. Iyi hagiye kuza umukobwa nyine. Buriya agutumye piridanse. Menzi ubwo ariyo sha. Niyo kugira Piridanse bakagira ye. agutumye. Ubwo nibwo ni piridanse da. Agakingirizo ko kugira sha. Kanihute nkazane vuba ahubwo turaba turavugana. Ihute. Ko watinze se? Amakuru se? Cyane tube tuganira. Wari umeze ute se? Bumva bose nari nkazanye nyine. Zibaho jana mu nzu. Wari uzanye ibiki se? Ihute jana mu nzu. Eri, hano ko ndi kumva hatangiye kuza umuyaga mwinshi twaba tugiye kwicara mu nzu. Nta kibazo shiri tujye kuba twicaye mu nzu. Sawa tugende ndi kumva umuyaga utangiye. Ayé mi tèmi bá mi. Umva bose we mwakora icyo kintu mu mwana w'abandi. Bose nawe kora hivi na hivi. Niko sha, full stop. Nta kindi kibazo mba nkeneye kumva mu gihe ngeze muri aka kazi. Urandeba ngo urambuza sha. Phew, bare nakuzi wa gicucu.